Rwose byatangiye ngira ngo ni ibiganiro, ibintu bizemo. Njyewe ugomba kujya unyubaha nk'umupapa, wumvise? Ukanyubaha nka shobuja, urumva? Wumvise? Erega ni Wumvise? Mama ntuse na Ugomba kujya unyubaha nka shobuja, ibintu uvuze ukabyubahiriza, wumvise akana we? Kandi nakubwiye ko nzakongera umushahara, ukaza unyitaba nyine. Icara ahangaha, icara hano, ntukajye usuzugura wa kicucu. Icara hano, icara hano. Ndavuze ngo Utankubita, uretse gato, uretse gato, uretse gato. Murahubuka, murahubuka ku buryo njye nsigaye nibaza ibintu byababayeho. Ufite abadayimoni mu mutwe. Ubu nk'uyu mwana w'abandi umuvunnyi wavuga ngo iki? Umwana w'abandi umuvunnyi wamugira gute? Urabona umuntu aratura mu kabari ngo mu bantu babone aho bicara, warangaye turi kubyikorera, warangiza ukazana n'usanjije. Wari wagiye hehe? Wari wagiye hehe? Bizinesi yanjye yarahombye, narakubuze, none urimo kuza utera abantu hejuru. Ubu uzi ko n'amacupa atogeje, none ni ukuza wigira gutyo. Karipopo. Karame. Uravuze ngo amacupa ntabwo yogeje? Ariko se madamu, rwose kuzi ko iyi bizinesi ari iyawe, ugatinyuka ukambara ubucwambagara gutya, niyubashye, ndi umuntu w'umuyobozi ukomeye, nanga banyemera. Ubu ibi si ibintu, ni ibintu byo kusebya, niko muze Gute ntunzi ntakwambara ubucwambagara? Baza uyu musaza, muze ntunzi. Ni gute ntakwambara ubucwambagara, Karipopo? Si nguyu, si nguyu. Gerageza tuze tuganire. Si mugenzi wanjye muze, uko ubizi n'ahangaha hari ikibazo Karipopo. mfite.